Niryo zina ry'umugabo witwa Yesu Kirisito. Umugabo ise w'imfubyi, akaba umugabo w'abapfakazi, umwami w'abami, umwe watugaburiye dushonje, umwami w'abami, umwe wadusanze twigaragura mu ivata, uwo nguwo watubambiwe akamena amaraso agakomereka. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, ibice byaho ni bine. Turasoma duhereye ku murongo wawo wa 7. Kadusome mu izina rya Yesu Kirisito. Babata hagati, barababaza bati: "Ni imbaraga ki cyangwa n'izina ki byabateye gukora ibyo?" Nuko Petero yuzuye Umwuka Wera arababwira ati: "Batware b'abantu namwe bakuru, uyu munsi turabazwa ibyo twagiriye neza umuntu wari uremaye, kandi turabazwa icyamukijije. Ariko mumenye mwese n'abantu bose bo mu Bisiraheli yuko ari izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, uwo mwabambye Imana ikamuzura, ari ryo ritumye uyu muntu ahagarara imbere yanyu ari muzima. Yesu niwe buye ryahinyuwe namwe abubatsi, kandi ryahindutse irikomeza imfuruka. Kandi nta wundi agakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo." Nkundira mwese mwakire neza ijambo ry'Imana, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Natangiye mbabwira ngo Imana y'amahoro ikuzuza Umwuka Wera mu izina rya Yesu. Hari impamvu ukwiriye kuzura Umwuka Wera. Impamvu ukwiriye kuzura Umwuka Wera ni uko muri iki gihe turimo ari igihe ukeneye kuba wuzuye Umwuka Wera. Iyo umuntu yuzuye Umwuka Wera ntabwo acogozwa n'incamugongo. Iyo umuntu yuzuye Umwuka Wera hari ibintu bitamukubita hasi. Iyo umuntu yuzuye Umwuka Wera hari imbaraga zitamurondora, kubera yuko yuzuye Umwuka Wera. Iyo umuntu yuzuye Umwuka Wera arakomera. Imana itugirire neza. Umuntu wuzuye Umwuka Wera ntabwo anyeganyezwa n'ibigeragezo, ibije byose ntibimuhungabanya, ntabwo ahungabanywa n'inkubi y'umuyaga, kubera yuko yuzuye Umwuka Wera. Umuntu wuzuye Umwuka Wera, Imana y'amahoro itugirire neza, niwe uhagarara agahamya Kirisito mu bikomeye, mu ntambara, mu makuba, igihe cyose ahora ahagaze akavuga ngo: "Njye ndi umukristo, nzahora ndiwe no mu bihe byose, ngeze kugira gute? Ngeze ku gupfa." Imana ishimwe. Bibiliya itubwiye umugabo witwa Petero. Uyu Petero ni umwe wahoranye na Yesu ari umwigishwa we. Ndakwibutsa ko uyu Petero ari wa wundi wihakanye Yesu. Imana itugirire neza. Ubundi iyo ubaho mu buzima utari wuzura Umwuka Wera, iyo ugeze mu makuba, ugeze mu ntambara, Yesu uramwihakana. Dufite abarokore benshi bagiye bihakana Yesu, baramusiga neza neza bageze mu ikorosi. Akenshi iyo utuzuye Umwuka Wera, iyo ugeze mu ikorosi, Yesu uramwihakana. Petero rero nawe ngo yageze mu bihe bimugoye, ubwo Yesu yari arimo ajyanwa kubambwa, abantu benshi bagenda bavuga bati: "Petero, nawe ko twakubonye ko wari uri muri aba ngaba, nawe twarakubonye." Ariko Petero ngo arangije ngo arahakana. Imana itugirire neza, izina ry'Imana yacu ntirishyirwe hejuru. Petero ngo arahakana, aratsemba, aravuga ati: "Hoya, uriya mugabo ntabwo muzi." Baravuga bati: "Nyamara uyu nawe yari umwigishwa we." Petero ati: "Hoya, ntabwo njye ndi umwigishwa w'uriya mwesikoro, reka reka reka, nahurira hehe n'uriya mwesikoro?" Izo ngizo ni ingaruka zo kuba umuntu atari yakuzura Umwuka Wera. Icyo gihe abigishwa ba Yesu bagendana na Yesu, bagendanaga na Yesu, ariko Yesu ntiyari atuye muri bo. Imana itugirire neza. Bagendanaga nawe, ariko ntabwo Yesu yari atuye muri we. Ariko uyu munsi ndakwifuriza ngo Imana iture muri wowe mu izina rya Yesu. Ndakwifuriza ngo Imana iture muri wowe, Imana yururuka iziture muri wowe, kuko hari itandukaniro ryo kuba ugendana n'Imana no kuba Imana ituye muri wowe. Haleluya! Imana ituye muri wowe. Iyo ugendana n'Imana, hari igihe ugenda ukagira ngo muracyari kumwe kandi wayisize. Imana y'amahoro itugirire neza. Ariko iyo igutuyemo, iyo mugendana wowe nayo, haleluya, iri muri wowe, iri muri wowe, Imana ituye muri wowe. Imana itugirire neza. Utayisize mwagendanye. Imana itugirire neza. Ntabwo wakwigera wihakana Imana. Tubwije rero, muri iki gihe abantu bihakanye Imana, bahinduka bamemuke ndamuke, baravuga ngo aho gupfa none napfa ejo. Imana itugirire neza. Impamvu nta yindi, ni uko uwo muntu atuzuye Umwuka Wera. Umurokore wuzuye Umwuka Wera ntabwo acogozwa n'incamugongo. Twabonye Yobu wanyuze mu bigerageza, anyura mu ntambara, anyura mu makuba, ariko Yobu aravuga ngo naho napfa nzarinda mpfa nyiyiringira. Imana itugirire neza. Nzarinda mpfa nyiyiringira. Imana itugirire neza. Twabonye umugabo witwa Dawidi. Uyu Dawidi yigeze avuga Imana, ayihamya imbere ya Sawuli, aravuga ngo njye umugaragu wawe naragiraga intama za data, njyewe nabonye Imana, iyo ngiyo nabonye iracyari ya Mana, iyo ngiyo yamfashije, igahagararana nanjye, ikabana nanjye mu bibazo, ikabana nanjye mu makuba, izabasha no kugumya kumfasha. N'uriya Mufilisitiya utarakebwe azapfa nk'imwe muri zo. Niyo mpamvu uyu munsi Dawidi yagize ubutwari bwo guhora azirikana imirimo y'Imana, ahora azirikana ineza y'Imana, ahora azirikana gukomera kw'Imana, ahora azirikana iby'Imana yakoze, ahora azirikana ubunini bw'Imana, ahora azirikana ubugari bw'Imana. Ntabwo yigeze aterwa ubwoba n'ikibazo kimuhagaze imbere, kubera yuko yari yuzuye imbaraga z'Imana kandi yari yuzuye Umwuka Wera w'ubwenge muri we. Imana y'amahoro itugirire neza. Iyo utari uwuzura Umwuka Wera, iyo Umwuka Wera atari yakumanukira, ibintu byose biraza bikaguhungabanya. Imana y'amahoro itugirire neza. Biraza bikaguhungabanya. Ubukene buraza bukaguhungabanya, amadeni araza akaguhungabanya, ibibazo biraza bikaguhungabanya, intambara zose zije ziraza zikaguhungabanya neza neza, ukagenda ukiheba, ndetse ugafata imyanzuro itari iya nyayo. Impamvu, ntabwo wari wuzura Umwuka Wera. Ijambo ry'Imana mu Byakozwe n'Intumwa ku gice cyaho cya mbere harambwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nagira gute? Nabamanukira. Iyo Umwuka Wera yamanutse, abantu bahabwa imbaraga zo gushobora ibyo batashoboraga. Iyo Umwuka Wera yamanutse, abantu bahabwa imbaraga zo kwihanganira ibyo batabashaga kwihanganira. Imana itugirire neza. Kubera iki? Umwuka Wera yamanutse. Iyo Umwuka Wera yamanutse, haleluya, iyo abantu buzuye Umwuka Wera, ibintu byose byabatsindaga batangira kubitsinda. Ariko umurokore usenga atari yuzura Umwuka Wera, buri kintu cyose kiramutsinda. Ibibazo iyo bije biramutsinda, buri cyaha cyose kije kigwamo. Kubera iki? Ntabwo yari yuzura Umwuka Wera. Iyo utari wuzura Umwuka Wera, urasambana. Iyo utari wuzura Umwuka Wera, urasinda. Iyo utari wuzura Umwuka Wera, ugira amagambo. Kubera iki? Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. Uyu Mwuka Wera rero, uyu Mwuka Wera ndimo mvuga, niyo ndimo mvuga ngo buri muntu wese uri muri iri teraniro, Imana imumpera Umwuka Wera. Imana ikuzuza Umwuka Wera. Mama, Imana ikuzuza Umwuka Wera. Imana y'amahoro ikuzuza Umwuka Wera. Ni ukuri uramukeneye, uramukeneye. Umwuka Wera uramukeneye kugira ngo ubashe gutsinda, kugira ngo ubashe gutsinda ya myambi Satana akurasa. Ukeneye Umwuka Wera kugira ngo ubashe gutsinda ya myambi Satana akurasa. Ukeneye Umwuka Wera. Ntabwo watsinda iriya myambi utuzuye Umwuka Wera. Ntabwo wabasha gutsinda uburiganya bwa Satani utuzuye Umwuka Wera. Ntabwo wabasha kureka icyo cyaha cyakubase Umwuka Wera atakumanukiye. Ntabwo wabishobora. Ntabwo wabishobora. Nari mvuze ngo Imana ikuzuza Umwuka Wera. Ndasaba abantu bari hano, nimuvuge cyane ngo Imana itwuzuze Umwuka Wera. Turamukeneye, turamukeneye, Umwuka Wera w'ubwenge n'ubuhanga no kumenya. Turamukeneye uyu Mwuka Wera, turamukeneye uyu Mwuka Wera. Yesu yabivuze neza, aravuga ngo: "Ntabwo mbasize mwenyine, ntabwo mbasize nk'imfubyi, hoya, mbasigiye Umwuka Wera, niwe mufasha." Uyu Mwuka Wera icyo azakora ni iki? Azenda ku byo Data atatubwiye. Uyu Mwuka Wera icyo azakora, azadushoboresha gutsinda imyambi ya wa mubi, azadushoboresha. Imana y'amahoro itugirire neza. Hanyuma rero dusomye ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana dusomye ryatwerekaga Petero na Yohana bari bakoze ikintu gikomeye, ngo bari bakijije umuntu. Ngo bari bakijije, Imana itugirire neza, bakiriza ikirema ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza. Iki kirema cyarahekwaga kikajya gusabiriza, ngo ariko ngo kibonye Petero na Yohana ngo bagiye kwinjira mu rusengero, kirabatumbira, kirabasaba. Ngo ariko Petero arakibwira ngo: "Uturebe." Petero aravuga ngo: "Ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu." Ijambo riravuga ngo Petero aterura amagambo, aravuga ngo: "Mu izina rya Yesu, icyo dufite turakiguha, haguruka ugende." Ngo ako ka mwanya wari urema yarahaguruka aragenda. Ngo ariko ibyo ngibyo ngo bibabaza abatambyi ngo n'abanditsi, bibabaza Abafarisayo, birabababaza cyane, birabababaza abakuru b'isinagogi, birabababaza, bagira agahinda cyane, bibaza ukuntu ibyo bintu bibaye, bibaza ibyo bintu birabayobera. Niko rero gufata Petero na Yohana babashyira imbere y'urukiko. Twasomye ku murongo wa 7 rero, babata hagati, barababaza bati: "N'imbaraga ki cyangwa n'izina ki ryabateye gukora ibyo?" Ijambo ku 8 niho nshaka kugira ngo wumve neza. Petero yuzuye Umwuka Wera, haleluya! Petero yuzuye Umwuka Wera. Cyagiye baramubwiye ngo: "Uri umwe na Yesu." Cyagiye baramubwiye ngo: "Twarakubonye." Kuko yari ataruzura Umwuka Wera, arahakana, aratsemba. Ariko kuri iyi nshuro, kuko Umwuka Wera yamumanukiye, ntiyarebye amacumu amuri imbere, ntiyarebye ibyuma biri imbere ye, ntiyarebye ko bashobora kumuca umutwe. Ariko arangije ngo ijambo riravuga ngo Petero yuzuye Umwuka Wera, haleluya! Petero yuzuye Umwuka, Imana y'amahoro ishimwe cyane. Petero yuzuye Umwuka Wera, Imana y'amahoro itugirire neza. Icyampa iri joro Imana ikakuzuza Umwuka Wera, iri joro Imana ikakuzuza Umwuka Wera, iri joro Imana ikakwambika imbaraga. Petero utarashoboye guhamya Yesu kirya gihe, ngo ariko hano ngo yuzuye Umwuka Wera, ngo yuzuye Umwuka Wera, acugushije yumva aruzuye, ngo acugushije yumva aruzuye, acugushije yumva arimo neza. Ariko Mana, ngo acugushije yumva arimo neza, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ngo acugushije ngo yumva Imana arimo arayumva. Ngo arangije ngo yuzuye Umwuka Wera, ngo arababaza ngo: "Uyu munsi turimo turabazwa ibyo twagiriwe uriya muntu." Imana y'amahoro itugirire neza. Turi kubazwa ibyo twamugiriye. Ngo ariko ngo arangije aravuga ngo: "Ndagira ngo mbamenyeshe ko wa wundi mwishe, haleluya, wa wundi mwishe mukamubamba, wa wundi mwishe mukamubamba," icyubahiro n'ikibi cy'Imana, "wa wundi mwagize muterata, wa wundi mwishe mukamubamba, izina ry'uwo nguwo." Ariko Mana, ariko Mana, ariko Mana, Imana y'amahoro ishimwe. Wa wundi mwishe mukamubamba. Abantu bo mu Bisiraheli yuko ari izina rya Kirisito w'i Nazareti, uwo mwabambye Imana ikamuzura. Haleluya! Wa wundi mwabambye Imana ikamuzura, uwo nguwo, iryo zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, umwami w'amahoro, iryo zina niryo rikoze ibi ngibi, iryo zina niryo ribohoye, iryo zina niryo rikijije iryo. Ariko Mana hazo ni mashando wiribirifa. Imana ishimwe cyane. Hari umuntu wumva iryo zina, imbaraga z'iryo zina, ariko hari umuntu uhari ngo azamure hareruya mu bantu bari kuri pano, ngo azamure hareruya cyane. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Izina ry'uwo nguwo, izina ry'uwo muntu, izina ry'uwo muntu, izina ry'uwo muntu rata, izina ry'uwo muntu, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ngo arangije aravuga ngo izina ry'uwo muntu, izina ry'uwo nguwo, wa wundi mwishe mukamubamba, Imana ikamuzura, ari we Yesu Kirisito w'i Nazareti, haleluya, ari ryo ritumye uyu muntu ahagarara imbere yanyu ari muzima. Yesu uwo ni we buye, haleluya. Yesu uwo ni we buye, Yesu ni we buye, Yesu ni we buye, Yesu ni we mwami, Yesu ni we rubasha, Yesu ni we murengezi, Yesu ni we karuhura, Yesu ni we. Ariko Mana, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Izina ry'uwo muntu, Mana we, izina ry'uwo muntu, izina ry'uwo muntu, izina ry'uwo muntu, iryo ngiryo, iryo zina, iryo zina, iryo zina niryo rikijije uyu muntu akaba ahagaze ku maguru ye abiri. Iryo zina niryo rijya riruhura abarushye, iryo zina niryo rijya ryambika abatambaye, iryo zina niryo rijya yubakira abantu, iryo zina niryo rijya rigaburira abapfakazi, imfubyi. Iryo zina, iryo ngiryo, iryo zina niryo rijya rihindura ubuzima, iryo zina niryo rijya rihindura imibereho, iryo zina ayibe fodrere, izina rya Kirisito w'i Nazareti, uwo nguwo, wa wundi mwishe mukamubamba, niwe ubashije guhagarika uyu muntu arahagarara. Nari mvuze ngo iryo zina nawe rigere ku buzima bwawe, nari mvuze ngo iryo zina rikugereho, iryo zina rigukoreho mu izina rya Yesu. Iryo zina rya Yesu rizura ibyawe byapfuye, iryo zina rya Yesu rikumara umubabaro, iryo zina rya Yesu rikumara agahinda, iryo zina rya Yesu rigukureho uburetwa, iryo zina rya Yesu, iryo zina, iryo zina. Izina nkunda ni rya Yesu, risumba uko turivuga, ntawo mu isi warisingiza uburyo buhagije. Yesu ndamukunda, Yesu ndamukunda, ndamukundira yuko yabanje kunkunda atyo. Rimbwira Data wa twese ibyo yanshyinguriye mu ijuru, ababi nkanjye akabeza de muri ayo maraso ye. Yesu ndamukunda, Yesu ndamukunda, ndamukundira yuko yabanje kunkunda atyo. Rinyeyurira umubabaro, rimanagura amarira, rinyongorera ngo mpumure, ngo ntinyuke nkomere. Yesu ndamukunda, Yesu ndamukunda, ndamukundira yuko yabanje kunkunda atyo. Rinyeyurira umubabaro, rihanagura amarira, rinyongorera ngo mpumure, ngo ntinyuke nkomerewe. Yesu ndamukunda, Yesu ndamukunda, ndamukundira yuko yabanje kunkunda atyo we. Haleluya! Ngo Yesu umwami w'abami, Yesu rubasha, intare yo mu muryango wa Yuda, haleluya. Uyu mwami w'abami yitwa Yesu Kirisito w'i Nazareti, umwami w'abami. Ngo uwo nguwo, ngo iryo zina ry'uwo nguwo niryo ribashije gukora ibi ngibi, iryo zina ry'uwo nguwo niryo ribashije guhagarika uyu muntu agahagarara ku maguru ye, iryo zina. Iryo zina niryo ribashije kubohora abari baboshye, niryo ribashije gutanga ubuzima, niryo ribashije gutanga amahoro. Iryo zina niryo ribashije ayizo ni mashando wiribirifayi lerebotayi nini topevo niniya lazizi niwaya kudebo yasanze. Iryo zina, iryo zina, iryo zina, iryo zina, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Iryo zina, iryo zina, iryo zina niryo rikuyeho uburetwa, iryo zina niryo ritanze urubyaro, iryo zina niryo ritanze amahoro, iryo zina niryo ritanze abagabo, iryo zina niryo ritanze ubukwe, iryo zina niryo rizanye umunezero n'ibyishimo. Iryo zina, iryo zina, iryo zina, iryo zina, iryo zina rya Yesu, iryo zina rya Yesu. Umuririmbyi yuzuye umwuka araririmba, aravuga ngo: "No mu ipfa ryanjye iryo zina rizamuhumuriza, no mu ipfa ryanjye iryo zina rizamuhumuriza, no mu ipfa ryanjye iryo zina, hareruya, rizamuhumuriza we, hareruya." Ngo iryo zina no mu ipfa ryanjye, iryo ngiryo rizamuhumuriza, iryo zina rizamuhumuriza, iryo zina, iryo zina, iryo zina, iryo zina ritanga ihumure, iryo zina ritanga amahoro, iryo zina ritanga umugisha, iryo zina ritanga ubuzima, iryo zina, iryo zina rijya ribasha guca inzira ahatari inzira, iryo zina rijya ribasha gukuraho uburetwa, iryo zina rijya ribasha gukuraho iminyururu, iryo zina rijya ribasha kuruhura abarushye, iryo zina, iryo zina rijya ritabara, iryo zina rijya rikuraho igisuzuguriro, iryo zina aya zonima, iryo zina ayibefodrere, iryo zina, ndakubwira iryo zina mama, ndakubwira iryo zina ry'umugabo witwa Yesu Kirisito, umugabo ise w'imfubyi akaba umugabo w'abapfakazi, umwami w'abamu, umwe watugaburiye dushonje, umwami w'abamu, umwe wadusanze twigaragura mu ivata, uwo nguwo watubambiwe akamena amaraso agakomereka twe tugakomereka. Ndavuga Kirisito rubasha, ndavuga Kirisito intare yo mu muryango wa Yuda. Iryo zina, iryo zina. Ariko hari umuntu uri aha ngo azamure hareruya, mwazamuye hareruya niba ntacyo bibatwaye. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, iryo zina, iryo zina, iryo zina, iryo zina, iryo zina riruhura indushyi, iryo zina ribohora ababoshye, iryo zina ritugaburira dushonje, iryo zina ritwambika twambaye ubusa, iryo zina ridutuza mu mazu, iryo zina ritwishyurira amadeni, iryo zina riduhuza n'abantu, iryo zina ridukomeza, iryo zina ritunezeza, iryo zina, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Ndavuga izina rya Yesu, nshuti y'umusaraba. Ndavuga izina rya Yesu, ndavuga izina rya Yesu. Haleluya! Iri zina rya Yesu risumba ayandi mazina, iri zina rya Yesu risumba, risumba, riri hejuru, riri hejuru, riri hejuru, riri hejuru. Iri zina rya Yesu risumba Kristo wabambwe, iri zina rye risumba ayandi mazina, iri zina rye, iri zina rye rirahambaye. Kristo wabambwe, iri zina rye riri hejuru, iri zina rye ryaramamaye, iri zina rye yitwa Kristo. Petero aravuga ngo: "Yewe, umwe mwishe mukamubamba, umwe Kristo mwishe mukamubamba, ryabuye mwanze ariko ryaje kuba irikomeza imfuruka." Ha zonima eni mashando wiribirifa tutayazimini lerebotai nini topevo niniya evekidopai na ibefodrere. Iryo sina rimwe mwanze, rimwe mwaretse, niryo ryaje guhinduka irikomeza imfuruka. Iryo sina, iryo sina, ayiwe, izina nkunda ni irya Yesu, risumba uko turivuga, nta mwese warisingiza uburyo buhagije. Yesu ndamukunda, Yesu ndamukunda, ndamukundira yuko yabanje kunkunda atyo. Rimbwira data wa twese ibyo yankinguriye mu ijuru, ababi nkanjye akabeza de muri ayo maraso ye. Yesu ndamukunda we, Yesu ndamukunda, ndamukundira yuko yabanje kunkunda atyo. Rinyeyurira umubabaro, rihanagura amarira, rinyongorera ngo mpumure, ngo ntinyuke nkomere. Haleluya! Yababa we, izina nkunda ni irya Yesu. Haleluya! Izina nkunda ni irya Yesu, ngo risumba uko turivuga. Ntawo mu isi warisingiza ngo arivuge uburyo buhagije. Ntawo mu isi wavuga iri zina ngo arivuge nk'uko rikwiriye, kuko iri zina rirahambaye. Iri zina ryatugaburiye, iri zina ryatwambitse, iri zina ryatugize abantu. Iri zina Kirisito yaje asanga twigaragura mu ivata ry'ibyaha, araza Kirisito aridukuramo, aratweza, aratubabarira. Ha, Imana ishimwe! Aduha ijambo abataragiraga ijambo, aduha ubuzima. Imana y'amahoro ishimwe! Ndavuga Kirisito, umugabo w'umunyamaboko, ndavuga Kirisito, umugabo w'intwari. Imana ishimwe! Ntawikomeje kuri Kirisito ngo asebe, ntawikomeje kuri Kirisito ngo amware, ntawikomeje kuri Kirisito ngo akorwe n'isoni, ntawe. Imana ishimwe! Nta muntu n'uyu n'umwe wigeze yiringira Uwiteka ngo Uwiteka amuhemukire, ngo Uwiteka amumwaze, ntawe. Ntawakwirengeye Imana ngo imuhemukire, ntawayikoreye ngo akorwe n'isoni. Ntawakwiringiye Imana ngo imuhemukire, ntawayikoreye ngo akorwe n'isoni we, ntawayikoreye ngo akorwe n'isoni. Wararize bihagije, ugera n'aho wiheba, ariko Imana iravuze ngo humura, ndakwibutse we. Ntawakwiringiye Imana yonga imuhemukire, ntawayikoreye ngo akorwe n'isoni we. Hareruya! Ntawiringiye Imana ngo imuhemukire, nta muntu wigeze yizera Imana ngo imukoze isoni, ntawe, ntawe, ntawe. Uwo muntu ntawe. Nta muntu wakwizeye Imana ngo Imana imuhemukire. Petero ngo yuzuye, narindimo mvuga rata ngo Imana ibahe kuzura Umwuka Wera, Imana ibuzuza Umwuka Wera rata. Umva mbabwire, Imana ibuzuza Umwuka Wera. Umva mama, aho uherereye hose Imana ikuzuza Umwuka Wera. Ubuzima bwawe bwose Imana ikuzuzemo Umwuka Wera. Umwuka Wera w'ubwenge aboneke mu buzima bwawe, Umwuka Wera w'ubuhanga aboneke mu buzima bwawe. Umwuka Wera, Umwuka Wera, ngo uyu Mwuka Wera niwe ukora ibikomeye mu buzima bw'abantu, ngo uyu Mwuka Wera niwo wemeza, uyu Mwuka Wera niwe utwemeza ko tuzagera mu ijuru. Ngo uyu Mwuka Wera dushaka, uwo Mwuka ni Yesu wawutugeneye. Imana ikuzuza Umwuka Wera, nshuti y'umusaraba. Imana ikuzuza Umwuka Wera ma, Imana ikuzuza Umwuka Wera papa, Imana ikuzuza Umwuka Wera. Yesu we, uzuza Umwuka Wera Mana we. Imana ikuzuza Umwuka Wera, Imana ikuzuza Umwuka Wera. Ngo arangije Petero aravuga ngo izina ry'uwo nguwo mwishe mukamubamba, iryo ngiryo niryo rikoze, iryo ngiryo niryo rikoze ikinyuranyo. Haleluya! Nta kindi gikora ikinyuranyo mu buzima bwacu uretse izina ry'umugabo witwa Kirisito. Nta kindi gikora ikinyuranyo, ntacyo. Nta kindi gikora ikinyuranyo neda uretse izina ry'umugabo witwa Kirisito. Icyo nicyo gikora ikinyuranyo. Ikinyuranyo ni uko dufite Yesu, dufite Yesu. Iyo ufite Yesu mu mutima wawe, burya nta kintu wamuburana. Iyo ufite Yesu mu buzima bwawe, burya nta kintu wamuburana. Iyo ufite Yesu arakurwanirira. Iby'ubu buzima ntibigutere ubwoba, iby'uburwayi urwaye ntibigutere ubwoba. Ndagira ngo nkubwire, iby'ubukene ntibigutere ubwoba, ibyo kuba uri umushomeri, hayiwe, ibyo kuba uri umushomeri ntibigutere ubwoba, Yesu arabihindura. Ibyo kuba nta kazi ugira ntibigutere ubwoba, Yesu arabihindura. Ibyo kuba nta miryango ugira, Yesu arabihindura. Ibyo kuba abana bawe batiga ntibigutere ubwoba, Yesu ababereye umuterankunga. Ibyo kuba urugo rwawe rurimo rujegajega ntibigutere ubwoba, Yesu aje kurwubaka. Icyo kuba, Imana ishimwe, waratangiye business igahomba ntibigutere ubwoba, Yesu aje kubikora mu izina rya Yesu. Haleluya! We gusa urasabwa gusa kumwizera no gukiranuka, kumwizera no gukiranuka, ibyo byonyine. Urasabwa kwizera Yesu no gukiranuka, ukamwizera ukongeraho no gukiranuka. Imana itugirire neza. Kandi gukiranuka ni ukwihana ibyaha kandi warangiza ukabireka. Haleluya! Uko niko gukiranuka. Gukiranuka ni ukujya kure y'ibyaha, gukiranuka ni ukujya kure y'ibyaha, gukiranuka ni ukwihana ibyaha, wamara kubyihana ukabireka. Kwihana ibyaha ni iki? Ni ukubyihana warangiza ukajya kure yabyo. Jya kure y'ibyaha, hunga icyaha. Icyaha nukibona wiruke, jya kure, hunga icyaha. Imana itugirire neza. Icyo ni cyo bita gukiranuka. Gukiranuka, igisobanuro cyabyo ni ukujya kure y'icyaha. Wabona icyaha ugahunga, ukajya kure yacyo. Icyaha wikigotomera nk'ugotomera amazi. Ndagira ngo nkubwire ikintu: ntabwo Umwuka Wera ajya aba mu mubiri urimo icyaha, ntabwo Umwuka Wera yahatura. Umwuka Wera aza mu mubiri utunganye, aza mu mubiri urimo ituze. Umwuka Wera ntabwo ajya aza mu mubiri urimo intambara. Imana itugirire neza. Ntabwo Umwuka Wera ajya aza mu mubiri urimo intambara. Umwuka Wera ntajya aza mu mubiri urimo amatiku neda. Abantu iki gihe icyo dukeneye, dukeneye kuzura Umwuka Wera kandi tukawuzura rwose. Twawuzura n'abaturebye bakadusoromaho imbuto z'Umwuka Wera, badusoromeho imbuto z'Umwuka Wera. Nundeba, niba ndi pasita, niba ndi umushumba, nsoromaho imbuto z'Umwuka Wera. Nundeba umbonemo imbuto z'ubumana, nundeba umbonemo imbuto z'ubumana. Imana ishimwe. Nundeba umbonemo imbuto z'ubumana, nshuti y'umusaraba. Ninkureba nkubonemo imbuto z'ubumana. Icyo ni cyo Imana ishaka, icyo ni cyo Imana ikeneye. Icyo nibwo uzuzura Umwuka Wera kandi Umwuka Wera mukagumana. Umwuka Wera niba ushaka ko akugumaho, hunga icyaha. Icyaha ntibagisengera, icyaha baragihunga. Ndongera nsubiremo: icyaha ntibagisengera, icyaha baragihunga. Imana y'amahoro itugirire neza. Uriruka ukajya kure. Ntabwo Yosefu ajya gufatwa na muka Potifari, ntabwo Yosefu yagumye aho ngaho, hoya neda. Yosefu yarirukanse ajya kure, ahunga icyaha. Imana itugirire neza. Kugira ngo uyu Mwuka Wera agumane nawe biragusaba kuba udafite icyaha, kandi icyaha kugira ngo ube utagifite ni uko ujya kure y'icyaha. Icyaha baragihunga, my friend. Icyaha baragihunga, nshuti y'umusaraba. Icyaha urirukanka ukajya kure yacyo. Imana idutabare, Imana idufashe, Imana iturwanirire, Imana iduhagarareho. Icyaha urirukanka ukajya kure yacyo, irukanka. Icyaha ntibagisengera, icyaha ntibagisengera, nshuti y'umusaraba. Wikwicara ngo ndimo ndasengera icyaha, ngo iki cyaha cyarambase ndimo ndagisengera. Iruka ujye kure y'icyaha. Imana itugirire neza. Irukanka, iruka, jya kure y'icyaha, hunga icyaha, hunga udapfa. Imana itugirire neza. Haleluya! Imana yacu yamamare. Mana yacu nishyirwe hejuru, cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Icyaha baragihunga, ubusambanyi ntibabusengera, barabuhunga. Ariko ntabwo warara utekereza gusambana, buhunga, hunga ubusambanyi. Mana itugirire neza, hunga icyaha nshuti y'umusaraba, hunga icyaha, hunga icyaha, kuko ejo kizabyara urupfu. Icyaha urakibika, icyaha uragihishira, ariko ejo kibyara urupfu, ejo kirakwica. Hunga icyaha, hunga icyaha, umwuka wera aze muri wowe. Hunga icyaha, umwuka wera akorere muri wowe. Hunga icyaha, Imana izikorane nawe. Hunga, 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 ujye kure, uvuga uti ndagiye, ndirutse. Bwira icyo cyaha, ukibwira uti nubwo wari uryoshye ariko ndagiye. Hunga, hunga, hunga. Ubwira icyaha uti nubwo wari uryoshye, nubwo wari undyoheye, ariko ndahunze, ndahunze, ndahunze. Nahitamo gupfa urupfu rw'uyu munsi rw'uko ntabonye icyo cyaha, ariko ngahitamo kurokora ubugingo, umubiri ukagenda. Ngo aho gupfukamira Bayali twakwemera gupfa, tukarokora umugingo ariko umubiri ukagenda. Kubw'umutima w'imbabazi w'Imana ifite, niwo uzatuma umuseke ugutambikira. Imana y'amahoro itugirire neza. Rokora ubugingo nshuti, rokora ubugingo, rokora ubugingo, wirukanka ujye kure, uhunga icyaha. Rokora ubugingo, wirukanka ujye kure, hunga icyaha, hunga icyaha. Maze numara guhunga icyaha, umwuka wera arahera ko aze mu bugingo bwawe, arahera ko aze mu mubiri wawe. Umwuka wera arahera ko aza kuzure. Umwuka wera ntajya aba mu mubiri urimo icyaha, ntibishoboka. Umwuka wera aba mu mubiri utunganye, umubiri utunganye, aho niho mwuka wera aba, aho niho mwuka wera azira. Mwuka wera igihe cyose muri wowe hajemo icyaha, kimura umwuka wera. Rero kugira ngo utunge mwuka wera, jya kure y'icyaha. Imana itugirire neza, Imana ibaha umugisha, Kristo akomeza kubiyereka. Ndasoje n'ijambo ry'Imana, ariko nari ndimo mvuga ngo Imana ibuzuze umwuka wera. Rero ntabwo wakuzura umwuka wera uri mu buzima bw'ibyaha, aho ngaho umwuka wera ntahaba. Umwuka wera aba mu mubiri muzima, aba mu mubiri utunganye. Mwuka wera aba mu mubiri udakora ibyaha. Mwuka wera aba mu mubiri udasayisha. Mwuka wera aba mu mubiri udakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Imana ibampera umugisha, Imana ibagirire neza ukuboko.